ashimwe Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro. Nejejwe n'Imana muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ryayo. Nejejwe namwe kandi buri wese ahaherereye. Imana y'amahoro imuhere umugisha muri Kristo Yesu. Mbere yo kugira ngo dusome, reka tubanze dusenge Imana. Mana, ndagushimye nguhimbarije ubuntu bwawe, ngushimiye umwanya mwiza w'ijambo ryawe utanze. Ndinginze ngo umwuka wera aganze ategeke, kandi mukunzi wanjye mwiza usobanure cyane icyo twifuzaho mu ijambo ryawe, kandi duhagire imbere y'ubwiza bwawe mu ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Reka dusome igitabo cy'Itangiriro, kandi duhagire imbere y'ubwiza bwawe mu ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Dusome umurongo wa 24 na 25 cy'Itangiriro, igice cya 50 nicyo gice cya nyuma. Dusome umurongo wa 24 na 25 mu izina rya Yesu. Yosefu abwira bene se ati, ngiye gupfa, ariko Imana ntizabura kubagenderera ikabakura muri iki gihugu ikabajyana mu gihugu yarahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo ko izabaha. Yosefu arahiza abana ba Isiraheli ati, Imana ntizabura kubagenderera, namwe muzajyane amagufa yanjye muyakure ino. Imana ishimwe. Iri jambo ry'Imana ryaramfashije muri iyi minsi ya none. Yosefu ni umuhungu wa Yakobo, Yakobo ni umuhungu wa Isaka, Isaka ni umuhungu wa Ibrahimu cyangwa Aburahamu. Aburahamu ni sekuruza w'abizera. Igitangaza ni uko kwizera kuriho kose muri iyi si kwakomotse kuri we. Imana ishimwe. Ariko Aburahamu yari afite se witwa Tera. Iwabo ntabwo basengaga Imana nzima, bari bafite ibigirwamana. Imana iratangaje iramubwira ngo, ndashaka kuguha umugisha ariko sinshaka kuwuguhera aha ngaha. Va mu gihugu cyawe, usige umuryango wawe, usige n'inzu ya so, ahubwo ujye mu gihugu nzakwereka, nzaha guhera umugisha, nzahogereza izina ryawe. Imana ishimwe. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo, aho Imana igushaka niho izaguhera umugisha. Imana ishimwe. Aburahamu ava mu gihugu cye, asiga byose nk'uko Imana yari yabimubwiye. Ageze aho Imana yamushakaga imuha ubutunzi. Aburahamu abonye agiye gusaza, aravuga ati, ubu butunzi bwanjye nzaburaga nde ku igihe cyo gupfa cyanjye cyegereje. Imana iramubwira iti, nzaguha urubyaro. Imana aravuga ati, ntibishoboka, amaze kugera mu zabukuru bizagenda bite? Imana iramubwira iti, sohoka Aburahamu, urarame urebe hejuru. Arararama abona inyenyeri, aba rimwe agejeje kuri 10 biramucanga. Imana iramubwira ati, urubyaro rwawe nuko ruzangana. Akomeza gushidikanya, iramumanukana imujyana ku nyanja. Iramubwira iti, bara umusenyi wo ku nyanja. Umusenyi wo ku nyanja ntubarika. Imana iramubwira iti, urubyaro rwawe rero nuko nguko ruzangana. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Aburahamu abyara Isaka, Isaka abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu. Yosefu amaze kuvuka, ijambo ry'Imana riravuga ngo, ise aramukunda cyane. Ubundi ikizakubwira ko, ikizakwereka urugero Imana igukundamo, uzareba urugero Satani akwangamo. Ikizakwereka urukundo Imana igukunda, uzareba uburyo Satani akugerageza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, Yosefu yakundwaga na se, ariko bene se bamwanga. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Ni igihe cyatumye Imana ikunda umuntu, nuko igihe Imana yaremaga umuntu, Satani yanze akamurakarira. Uburakari bwa Satani Imana ibubonye, urukundo rwayo ruraganza cyane. Ijambo ryayo rirambwira ngo, yohereza umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Yosefu akundwa na se bene se baramwanga, arota inzozi, ni ukuvuga ngo yarose abona azaba umutware wa bene se ndetse na se arimo. Akimara kubabwira izo nzozi bamugirira ishyari. Ni ukuvuga ngo mu buzima bwacu bwa buri munsi hari abantu bamenya icyerekezo cyacu, hari abantu bamenya aho Imana ishaka kutugeza. Abazagufasha kugera aho Imana ishaka kukugeza, Imana izabaha umugisha muri Kristo Yesu. Ariko abazarwanya aho Imana ishaka kukugeza, Imana izahagurukira kubarwanya, kuko ni Imana irinda ijambo ryayo. Yosefu arota ari umutware wabo, bene se barabirwanya, baramufata bamujugunya mu rwobo. Hashize umwanya Abishimayeli bahanyuze bamuvanamo baramugurisha ajyanwa muri Egiputa. Ageze muri Egiputa, bene se hatera inzara, bene se baza guhaha. Baje guhaha, Yosefu arabamenya bo ntibamumenya. Ubwa kabiri baragaruka, arabamenya bo ntibamumenya. Ubwa gatatu arabibwira. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Arababwira ati, kubera ko mu gihugu cy'i Kanani hari inzara, nimugende muzane imiryango yanyu naso muze inahangaha. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo igihe cyose bagendaga bagaruka, Imana yari iri gusohoza ibyo yari yarabwiye Yosefu. Imana yari iri gukora ibyo yari yaravuganye nawe mu nzozi. Imana ihabwa icyubahiro. Bageze muri Egiputa bahamara igihe, ise arapfa. Ise amaze gupfa, Yosefu nawe ageze mu zabukuru, abonye igihe cyegereje cye cyo gupfa, ahamagara bene se. Niho dusomye ku murongo wa 24 n'umurongo wa 25. Arababwira ati, ndabizi neza ko data ntakiriho, natwe turi mahanga, twarasuhutse, twaje mu gihugu kitari icyacu. Ariko hari Imana nzi itandukanye n'Imana y'Abanyegiputa. Hari Imana yavuganye na sogokuruza Aburahamu, ivugana na sogokuru Isaka, ivugana na Yakobo ari we data, nubwo atakiriho. Ariko ni Imana yo kwizerwa, itandukanye n'iz'Abanyegiputa. Ni Imana ivuga bikaba, ni Imana itegeka bigakomera. Imana ishimwe. Muri Egiputa hari izindi mana, zimwe zari zifite amatwi ariko zitumva, zifite amaboko ntizikore. Arababwira ati, hari Imana yavuganye na sogokuruza, ivugana na sogokuru, ivugana na data. Iyi ni Imana yo kwizerwa, ntizabura kubagenderera, ntizabura kubakiza, ntizabura kubatabara. Nubwo bimeze bitya, Imana ishimwe. Nashakaga kukubwira ikintu kimwe muri iki gitondo cyangwa se kuri uyu munsi. Uko bimeze kose, Imana ntizabura kukugirira neza, tudakurikije situasiyo uyu munsi uhagazemo. Ariko Imana ntizabura kukugirira neza, kuko ni Imana yo kwizerwa, ni Imana y'amahoro. Yosefu arababwira ati, njyewe iyi ngiyi ndi kubabwira yabanye nanjye najugunywe mu rwobo, ntiyantaye ahubwo yakomeje kubana nanjye. Njyanwe muri gereza nabwo ikomeza kubana nanjye, irinda icyo yari yaravuganye nanjye. Imana ishimwe. Iyi ngiyi rero ni Imana yo kwizerwa, ni Imana nkuru, ni Imana y'amaboko, ntiza abura kubagenderera ngo ibakure muri iki gihugu. Nubwo nanjye nshaje, nubwo data tutakiri kumwe, ariko hari Imana yavuganye natwe kwizadukura inahangaha, reka tujyane mu gihugu yasezeranije Aburahamu na Isaka na Yakobo kwizakiduha twebwe n'urubyaro rwacu. Nubwo bimeze bitya, nubwo turi mahanga, nubwo bigaragara bimeze bitya, nubwo njyewe ntahari, nubwo data adahari, ariko Imana ntizabura kubagenderera, ntizabura kubagirira neza, ntizabura kubavana inaha ngaha ngo ibageze aho yabasezeranije. Nubwo bimeze bityo, nubwo warayurira, nubwo wiriburira, ariko Imana ntizabura kukugirira neza. Nubwo ubabaye uyu munsi, ariko Imana iracyafite umugambi wo kukugirira neza. Nubwo ufite agahinda, nubwo uri kubona byanze, nubwo uri kubona imbere inyuma hadahari, ariko hari Imana itabara, hari Imana igira neza, hari Imana irinda icyo yavuze, kandi iyo ngiyo iyo yaje ntececeka. Imana ishimwe. Imana ikugirire neza
kandi iguhere umugisha muri Kristo Yesu. Imana ishimwe, Imana ikubere byose, Imana isohoze icyo yagambiriye ku buzima bwawe muri iyi minsi ya none mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kuko ntabwo izabura kukugirira neza, yarabigambiriye. Imana ishimwe. Dusoza, reka dusenge. Mu izina rya Yesu ndagushimye, ndaguhimbaje Data kubw'ijambo ryawe. Ndakwinginze ngo uhe umugisha umuntu wese uri buryumve kandi usohoze icyo wagambiriye ku buzima bwa buri wese muri iyi minsi ya none, mu izina rya Yesu. Amen.